Noera, you won't even go shark. Umva, na shark, chini, shark. Shark, umva, umva, wa wundo tail fish. Zimga na kute. Umva, arahari se. Arahari. Bazanga mese but. Niji tomati. Aha, zanga. Tanga nuya tanga. Uzayo mafaranga kugira ngo yatungure umunyarwanda. Urene ziri ya tanga kugira mu gushatsi. Miliyoni. Tanga wonje. Tanga. Urumva. Magana tatu, magana ne magana tanu. Urayumva ayo mafaranga? Inyanya. Ibiceri se, inoti se, ibihumbi magana tanu iki? Njyewe uko nagiye umere nk'umukire. Okay? Witware nk'umukire. Aha, uyikora ubundi nirwanye. Aha, ntiwumva. Ubundi icyo nicyo nashakaga kumva. Mwakire neza. Ubundi kugira ngo ubwiye ko uri umukire, si byo? Byati uri Bulgari. Aha. Ubu ufite amafaranga, nawe witwaye nk'umukire, si byo? Nutagura, nzagufata ukarage, ukarage. Iki? Musyonyore. Urawo, urumva? Bebe ngiye guha pase y'umujamo afite amafaranga afite amafaranga nanda jojoba umva nkubwire uriya ni umujamo ntajya apfa kurya ibyo abonye arya brushete banza wumve uzanarira mu maresitora akomeye anywa ama wine mbese ntabwo umva ni wa mugabo uri class fone yo nyine arakugwa n'imodoka aba mu nzu ya apartement wayikoze si iyo geste wana umva iyo ngiye yo ndarya nkanywa urumva imireti iki utubenzi naribi kugenda ubwo ngo upasi koreyo geste urumva ubundi ikintu uzakimbaza tao Chiri ni umukire afite gutya cyangwa ni bimwe byanjye bogari so ubukire gusa ni bogari niba ari wawe ugiye kunkinisha ntabwo ni byanjye turashwana nuko ahubwo tugeze kugira dutegereje ubu ngubu diru ni kwaje Wow, no era. Nari ubwo turahura n'umugoroba ndagura akantu nayo karimo mu rugo rero uba wicaye hano ko mbona ushaka ngo ujye mu cyumba menya hano hari aho ngaho
sister. Patrick. Patrick. Yo, let me. In the house. Kahariya hirya kwa Kazungu. Umva bari rubanga ukoresha ibintu tabike cyane nka bibi. Urukubanguke udufukanke udufuka ubanguke Sasa kuida sini dufuka sebi huriye. Je wa nuni dufuka na kuzani dufuka. Yo nuni fiti je chivazo. Sasa sivu ndi wibi. Asi wa kavani je karua. Eku game. Zjendo zani dufuka na gono game gujendo zani. Ivina kaz. Sasa mifuka nuni dufuka bitano kani je he. Nesu oye. Ubikizanga hari ibirayi cyuruza ku buryo zanye ibintu ngo njye gupakira mimifu. Nacyo yireke nzajya nyihahiramo amakara n'ibirayi. Mereza amafaranga ugaruye njye kugizanye. Ariko nta nisono gira. Amafaranga yiki? Uheruka kugura mu rugo ryawe. Uheruka kugura amazi mu rugo ryawe. Aramba amafaranga ngiye kugenda nyishyura umuriro ukwezi gutaha. Nishyure n'amazi ukwezi gutaha. Uko ariko kujya unyumvira, ujya unyumvira. Nese urajya kunyishyurira naragusabye kujya unyishyurira. Sasa ibi byo ndubamo se wibwanze ko n'amazi wayishyuye. Wishyuye inzu ntabwo wishyuye amazi cyangwa. Na nese. Ahubwo urakoze ngo ureye n'udufuka nari maze iminsi ijya guhahira mu gitenge. Ujya unyumvira ni ukuri kw'Imana. Gusa kuko. Sasa ubu ndiko ndeba uri gukeye ngo uramuza nyine mubwire. Muryamane nimugoroba bitarenze saa 10 ndafite nyine. Nubwo ndi buri munsi umbwira ko nyuma y'iminota 30 uraza telefone ugahita uyikuraho. Basi mbabari mugurize senise yo nyenda yaguha nimugoroba saa 10 n'imwe ziragera nawe. Ngiza amahirwe uranyoshye ngo nanakugurize. Mbabari mbabari ariko wibeza abantu mbabari. Basi ni iki koko mwoka byarana. Basi bimeze bite? Narinje kugira ngo umpe amafaranga yanjye. Amafaranga? Amwe y'ibirayi naguha ubuse reba igihe gishize. Mpereza mwana njye kurangura biriya birayi ntabwo uzi ko ndabirangura mu ruhengeri byampenze mbabarira uyame nigendere kuko nanjye gahunda zibikumva. Mese uba handi ni ukora ibintu. Unyagiye wimbye ibintu byinshi nakeye n'ahantu ucururiza byaheze ibirayi. Ok kamwereke rero sibyo urabizi uri umunywanyi wanjye. Nimugoroba saa 12 ziragira amafaranga yawe nayabonye uzitwa. Nyishura, nyishura. Umva se, shisha kuvuga gake. Nyishura nigendere, oya. Umva se, rero mu kanya saa 12 zuzuye ntituza, to, ndaba nabonye amafaranga. Ndumva uko ari saa 10 reka nkutegereze. Umva se, vuga gake. Mu hano hari umubyeyi wanjye kandi ararwaye uri kumusakuriza. Ihangana ahubwo uba ugiye, weho uba ugiye uraza kugaruka. Umva se. Siko nta saa 10 ngo, hano nkutegereze ngende umubyeyi. None se urayijyanye? Basi se wambabariye ko ndagapfubye. Mana we none hiriya Fonseze y'abandi bazanyica. Muri kamera y'ikirere. Ese ndaba. Ni umuntu. Yasinze.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.